Imfizi ni nyamaswa zo mu bwoko bw'inguge zo muri Afurika. Ziboneka mu bice bitandukanye by'uyu mugabane, harimo n'ubutayu, amashamba n'imisozi miremire. Ziri mu muryango w'inguge zo mu bihugu bya kera. Izi nyamaswa zifite amateka maremare kandi zifite uruhare runini mu buzima bw'inyamaswa zo muri Afurika. Imfizi ni inyamaswa zifite ubwenge cyane. Zishobora gukoresha ibikoresho byoroshye kandi zigakora ibikorwa by'ubwenge mu buzima bwazo bwa buri munsi. Zizwiho amajwi yazo n'amatako yazo afite amabara atangaje. Ibi bituma zoroherwa no kumenyana no gutumanaho hagati yazo. Imfizi ziba mu majyepfo y'ubutayu bwa Sahara. Aha niho zishobora kubona ibiryo bihagije amazi yo kunywa. Imfizi zikunda kuba mu mashamba afunguye no mu bibaya. Aha niho zishobora kubona ibiryo byinshi kandi zikagira umutekano. Zigomba kuba hafi y'amazi, nk'imigezi. Amazi ni ingenzi cyane mu buzima bwazo bwa buri munsi. Imfizi ni inyamaswa zishobora kubaho ahantu hatandukanye. Zifite ubushobozi bwo kwihanganira ibihe bitandukanye by'ikirere. Ziboneka mu rwuri, mu mashamba ndetse no mu nkengero z'inyanja. Ibi bituma zishobora kubaho neza mu bice bitandukanye bya Afurika. Imfizi ni inyamaswa zikunda kuba mu matsinda. Buri tsinda ry'imfizi rifite imiterere yihariye kandi rigira uburyo bw'imibanire butandukanye. Itsinda rimwe rishobora kugira imfizi zigera ku 100. Ibi bituma habaho ubufatanye mu gushaka ibiryo no kwirinda abanzi. Hariho imfizi z'igitsina gore nyinshi kurusha iz'igitsina gabo mu itsinda. Abagore nibo bita kubana kandi bakora ibikorwa byinshi by'ingenzi. Ingore ziguma mu itsinda zavukiyemo, ariko abagabo bavamo iyo bamaze gukura. Imfizi zifite imibanire y'urusobe. Abagabo bakuru basha itsinda rishya cyangwa bakaba bonyine. Imfizi zikomeye zibona ibiza kurusha izindi. Zifite ubushobozi bwo kugenzura abandi no kubona ibiza byinshi. Zifite amahirwe yo kubona ibiryo no kororoka. Ibi bituma zishobora gukomeza ubwoko bwazo no kugira ubuzima bwiza. Imfizi zivuganira mu majwi, mu maso no mu mubiri. Ibi bituma habaho kumvikana no gukemura amakimbirane mu itsinda. Imfizi zirya ibimera n'inyama. Ibyo zirya birimo imbuto, amababi, imbuto, imizi ndetse n'ibindi bimera byinshi. Udukoko n'inyamaswa nto. Imfizi zishobora gufata udukoko duto nka udusimba ndetse n'inyamaswa ntoya. Imfizi zimara igihe kinini zishakisha ibiryo. Zikunda kugenda mu mashamba no mu misozi zishakisha ibiryo. Zikoresha amaboko n'amenyo kugira ngo zikusanye ibiryo. Amaboko yazo arakomeye kandi amenyo yazo arakomeye cyane. Imfizi zigira uruhare runini mu gusakaza imbuto. Iyo zirya imbuto zishobora kuzitakaza aho ziri hose. Zifasha mu gusakaza imbuto binyuze mu mwanda wazo. Ibi bituma ibimera bishya byera mu bice bitandukanye. Imfizi nazo ni ibiryo by'inyamaswa nini zizirya. Izi nyamaswa zirimo intare, ingwe n'impungare. Izi nyamaswa zikunda guhiga imfizi mu mashamba no mu misozi. Imfizi ni ingenzi ku bidukikije. Zigira uruhare runini mu kubungabunga ibidukikije. Imfizi zifasha mu kugabanya udukoko no gusakaza imbuto. Ni ibiryo by'inyamaswa nini. Imfizi ni inyamaswa zitangaje zikwiye kubahwa. Ni inyamaswa zifite ubwenge, zikunda kubana kandi zishobora kubaho ahantu hatandukanye. Tugomba kurinda imfizi naho ziba kugira ngo abana bacu bazibone.